Yego ababyeyi benshi iyo bambonye babona ko nta bwenge bakabona nyine mfite ikibazo kuba mu umujyi wa Kigali ndi mu nzu nkodesha nkunza abana umwe aranyibwire ngo yewe ko mama Claude ni nyina w'ibibi nta gisante turakoze rwose ntigiye kizagera mbe nyina w'ibyiza Zaburi nshya. Aha bakunzi ba Zaburi nshya twongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndabifuriza amahoro y'Imana nabane namwe. Ni umugisha mwinshi tugize wo kongera kuganira namwe. Nzi neza yuko ari cyo umwami Imana ashaka ko tuza kunguka. Munyemere tuze kubana kuva dutangiye kujya dusoje. Uyu munsi turi ahantu hitwa Ibatsinda hari umubyeyi twasuye hamwe n'umutware we bafite ikintu gikomeye bafite umurimo ukomeye Imana yahamagariye gukora ntekereza ko ari benshi batabasha kuwukora ariko turaza kumva inkomoko yaho turaza kumva impamvu yaho hanyuma ndabinginga ku imbabazi z'Imana kugira ngo icyo umwuka wera w'Imana yabuze kubategeka gukora muze gukora cyane cyane cyo twibandaho ni ubugingo ese ni iki Imana ishaka kugira ngo ukore kugira ngo wite ku bugingo bwawe ni ikihe ngo gikore ese ni ikihe kindi Imana yifuza gukora nk'umurimo w'Imana ibyo nabyo turaza kubireba Imana amore bamumisha mu izina rya Yesu Kristo amen yaha rero nk'uko nemaze kubabwira uyu ne mubyeyi turi kumwe twasuye aha turi nibatsinda nk'uko nakomeje kubibabwira turi mu nzu bigaragara ko tari nini cyane ariko ituyemo umuryango w'abantu bagiye kutwibwira munyemerere mu izina rya Yesu Kristo tumwakire asuhuza abakunzi baza buriki Mbere na mbere mbanje guha Imana icyubahiro bene data Imana y'amahoro ibahe umugisha. Mazina yanjye nitwa Kandama Josephine ntuye mu karere ka Gasabo murenge wa Kinyinya kagari ni Kagugu mudugudu wa Dusenyi sengera muri paruwasi ya Batsinda. Bakwita mama nde? Banyita mama Jove. Yego. Majovi uri umubyeyi w'abana bangahe se ufite umutware nagira ngo wibwire abana bakurikira basho kumenya Murakoze cyane ndo umubyeyi w'abana batandatu hariho n'impfubyi ebyiri ndera ariko umusore umwe witeka aramwisubije yatashye muri 2019 ariyo mfura yanjye yitwa Gakizimana Jean Claude yari irangije kaminuza witeka shema kumwisubiza nkaba mfite umutware umwe ndubatse ahandi ndakodesha Imana iduhana umugisha mama Jovi ndakwihanganishije kuko wabuze umwana wa mwana wawe yari umuhungu yari umukobwa Claude wanjye yari umuhungu yari yumfura Claude ntabwo tuzi cyamwishe ni nk'abakonekone twaravuje biranga dusenga Imana biranga Imana irambwira ngo nimbabarire umugeni wo iramucyuye inyambika imbaraga ndiyakira ndarira nk'uko abandi babyeyi barira ariko Imana idakiranirwa inyibukira ku mirimo nari maze gutoragura karakana Jove mureba yapfuye gafite amezi abiri ndavanga Imana ubushake bwa burasharira ikindi kandi uko ukora ndakuzi nk'imbaraga mbashe kugukiranukira kuko umugeni uramucyuye n'inkirano kanzamusanga mama Jove kuki bakwitejeje Jove kandi ari umwana mutoya atari n'umwana wabyaye impamvu banyita mama Jove nkangaha turi mu rupango ntawuzi ko ntamubyaye bazi ko ndi nyina nanjye nkagira ibanga nk'umubyeyi nkicecekera nanga ko umwana yahohoterwa n'ibintu bibi n'abagome nkagira ibanga rya kibyeyi ariko naba ngiye nk'umwirangamimerere kuri mituwere nkabibwira ubuyobozi mama Jove tuguhaye ikaze kuri Zaburi nshya mu by'ukuri biragaragara ko ufite byinshi ugiye kubwira abakunzi b'umusaraba ariko mbere ko tugera hose ndagira ngo usabe ubanze utubwire ese mama Jove kavukire n'inaha washakiye inaha aho bana bose babyariye inaha cyangwa mwabanje kugira umuturo ntabwo kavukira ari naha nkomoka mu karere ka Rusizi murenge wa Kamembe murenge wa Gihundwe paruwase ni ya Kamembe nasengeraga ku mudugudu witwa Ihorebe ndi umudiyakoni kazi ndi umuyobozi w'abagore muri paruwase na zone
nkora umurimo w'Imana ariko igihe kigeze ibonye nyakwigendera arwaye kubera ko abamuhumanyije bari babiri yepfo Imana yenda gucyura umugeni buri Imana igira ubwenge bwinshi igihanga ko n'abadayimoni badukandagirana igira uruhisho rwayo rwishye irambwira ati mwana wanjye ndakwimuye vuba byihuse zamuka ku musozi wa Kigali mbanza kubisuzugura intumaho abantu icyenda wa cyenda Imana irambwira ngo mve nkubwire wanze kunyumvira ibizabo zabage wifashe ni wimuke vuba byihuse ndavanga mana kukora ndakuzi reka numvira ubushake bwawe ndazamuka maze kuzamuka Claude arwaye tuzi no twabanje muri mudugudu wa muhororo nubundi dukodesha ndarwaza Claude yagwe kubitare Kanombe amaze gutaha turiyakira rero tumaze kwiyakira duhita twimukira hano niho twimukiye mfite umubabaro mfite agahinda ariko nkunze Jove nakareba nkavanga ni umugambi w'Imana nakareba nkavanga umuntu z'ubwenge ucyuye Claude umpaye Jove w'uruhinja kugira ngo urebe gukiranuka kwanjye nuko mbikora mbikunze mutwara mba bugufi nabakunda uwo mwana Jove umuntu wese ubibonye ntarabukwe ariko bakayabona marame ku mwana utaragera aho ngaho ndagira ngo ubanze utubwire ari ahantu icyango kuna hantu habaye ububyutse muri wa Pentecote aba bakristo kabisa ku rwego rwo hejuru ku buryo rwose ibihe byo gusenga babana nabyo kandi biragaragara ko nawe wabaye muri ibyo bihe ariko se uko haba ibihe byiza byo gusenga no kuba imbere y'Imana cyane nako haba imbaraga z'imyuka mibi nkuko akomeje kubitubwira cyane zirahaba ariko twe dusenga nitwe tubimenya abatari abanyamwuka ntibapfa kubimenya twe turabizi zirahaba yego hanyuma mama Jave wowe umwana ajya gufatwa ngo ndavuga Claude yafashwa ate ese iyo asengaga Imana yakubwiraga yuko byagenze gute rakoze cyane Claude ajya gufatwa Imana yajyaga imbwira twakundaga gusenga cyane nkajya za Bugarama za Murya ahantu hose muri site mu mashuza ahantu hose kwajyayo Imana ikambwira ati mwana wanjye mama Claude ahantu hanze amaso ntabwireyo nzira y'umugisha nge nkebwira kubiriho kubiboneka ibiki n'ibiki nuko Claude ajya gufatwa Imana irambwa ngo sengera umwana w'umuhungu ufite cyane kuko abadayimoni bashinyitse basamye twarasenze ariko gusenga ni kwakoraho umugambi w'Imana turasenga nditanga mu bantu bakoreye Imana mama Claude ndimo ntabwo gusenga gukora imirimo myinshi bikoraho umugambi w'Imana ego Imana ko yababwira ngo musenge mukureho umugambi w'umwana satani niki yashaka kumusengera ku mwana nasenze ariko arangije arataka Claude yego Imana ibonye agiye gutaha yo yaranteguye irantegura nyambika imbaraga nagiraga amasengesho adasanzwe ibihe byinshi nkaba ndi mu murimo w'Imana ndi gusenga ndi kuyobora abagore ibintu nk'ibyo byinshi cyane noneho ajya gutaha Imana impindura ukundi kuntu nkajya mbibona nkabona impinduka ariko njye nk'umubyeyi urabona Claude ari umusore kugira ngo mbashe gukiranukira imbere ye azanataye nta rubanza nkamwihanganisha nkamujyana kwa muganga urabona sinari bujye mu mapfumu ntabwo barenze Imana imbaraga nta kindi kwari gusenga no kuvuza kwa muganga twagiye mu bitaro bya Gihundwe njya ubushenge biranga njye butare biranga njye butaro hose biranga mvuye butaro njya Kanombe sehashika kugeza ubwo leta yamfashije Claude yurira indege ajya Nairobi hose biranga Imana irambwira ngo mwana wanjye nubabarire umugeni we ndamucyuye nuko byagenze hanyuma nk'umuntu usenga Imana ihishurira ibintu bigiye bitandukanye Imana yaba yaraguhishuriye umuntu wakoze icyo kintu twaramumenye Imana irambwira ngo numubabarire twasanze ari umuntu wo muri famiye ariko twaramubabariye hanyuma iyo ugenzuye usanga ari nk'iki yaba yarabikoreye n'ubutunzi
n'ubutunzi kuri abantu bajya bagikuzimu bashaka ubutunzi rwose nibyo Imana yatubwiye ko yamutambyeho igitambo ifoto yariyo yajyanye yafashe ifoto warayijyana amutangaho igitambo rwose ibyo bintu abantu benshi bajya bakunda kuvuga ngo ntago bibaho na amagambo y'abarokore ni iki ese wowe ubyumvuta bibaho abatabimenya na abatabizi kandi banga ry'Imana rimenywa n'abasenga ngira ngo abantu mukomeze kugenda mudukurikira hari cyo Uwiteka Imana ashaka kutubwirira muri aya magambo ndakwinginga kubimbabazi z'Imana kugira ngo uze kudukurikira kuva dutangiye kugeza dusoje ahari hari cyo Imana ishaka kugukiza hari cyo Imana ishaka kugukorera kandi hari n'icyo Imana ishaka ko wenda ukora ku bwawe hanyuma mama Javi Claude amaze gupfa uwo muntu yamutanze igitambo uwamubabariye gusabye imbabazi cyangwa amubabariye mu mutima ese wagiye uramubwiye uti ndakubabariye n'ubwo wabikoze byagenze ho ntabwo abi no mu Rwanda nanze no kumwereka ko twabimenye twatanze imbabazi nk'abakristo gusa ibyiringiro dufite nuko Claude yatashyijwe natwe nidukora ibyo gukirana ku mwana wacu tuzamusanga hanyuma ubwo ikintu cyatumye bikora no kugira ngo ashake ubutunzi bw'isi yego atugarutse kuri Claude wenda ntago ari ukumugarura cyane ariko ni ngombwa yuko nanone tubivuga kuko ibyo byose hari benshi biri buze gukiza Claude wundi yarasanzwe yigaga hehe Claude yigaga yaragiye kwiga Kicukiro Kicukiro niho yari bwige Claude yigaga kuri technique igiheke mu karere ka Rusizi umurenge wa Giheke niho yararangirije Claude yarakishijwe Claude ari umwana mwiza w'intangarugero yarakishijwe yego bya byose umugeni yaratashye kandi uko byagenda kose tuzamusangayo ndagira ngo noneho utubwire Imana ijya kukubwira ngo ni mukugende wabonaga ari Imana ishaka cyatuma uva aho wari utuye wakoreraga umurimo uri umudiyakoni kazi ukora imirimo y'Imana uvuti ngiye Kigali ikintu Imana yashakaga nahise njanisha nka kumwe yafashe umurambo wa Mose kawisha Abisirayeli yangaga ko bamwe mw'iyo miryango babona urupfu rw'umwana wanjye kubwuko nari narayubahishije iyo umwana apfuye cyangwa se umuntu apfuye bahamagara imiryango ntago abunga wo mu miryango bigeze bose umve twarabibabwiye ntihagira n'umuze ariko abandi baratabaye barazamuka bakora ku butunzi bwabo kubera ukuntu twabanaga nabo gahinda karabica ariko abo ngabo nta n'umwe wigeze usa hanyuma ndagira ngo wenda nkubaze iki kibazo mu by'ukuri kubabarira kwawe ubumva barababaye by'ukuri ku buryo nta kintu ufite ku mutima kivuga ngo uyu muntu yarampe muke umve narabababariye kuko ntacyo yandushije ntacyo yandushije Imana yakiye umugeni impa abana babiri b'abahungu Imana ishimwe cyane ufite wabyaye abana ugera muri batandatu umwe arataha wabyaye ndumva warabyaye bane nabyaye batandatu hataha nabyaye barindwi kuko 2004 napfushije undi mwana w'umuhungu na 2019 na 18 mfusha Claude ni abahungu batashye bose wabyaye abana barindwi hataha babiri Imana igusubiza abandi babiri yego aha mu bana bangahe busigaranye batanu abana batanu sigaranye watubwiye ko ufitemo abana babiri Imana yaguhaye tubwire ukuntu Imana yabaguhaye ariko kandi mbere yuko utubwire abana babiri kuri Imana yabaguhaye umaze kuza I Kigali waje ku itariki zingahe ugeze inahantu uwe murimo watangiye gukora w'Imana kuko waturutse cyangugu uwo mukozi w'Imana nzi ko hari abakozi b'Imana benshi bajya bakunda guturuka muri biriya bice bagera inaha bakabivamo iby'agakiza wowe byaje kugenda koze cyane navuye hari iwacu cyangugu Rusizi nkimara kugera ino hari bene data twakoranye umurimo w'Imana naje nsanga hari abadamu twakoranye umurimo w'Imana naje nsanga banyibonamo nagiye mbagirira neza uko nshobojwe bageze no rero ndahabasanga umwe ni umudamu wabaga mu inzu yibuka ibintu byiza nagiye mukorera yibuka amasengesho twasenganye nuko arambwira ati mukecuru yaje
mwana w'umukobwa mba bugufi amfasha gusenga hari ukuntu koroda agiye gutaha agahinda karamwica dusenga Imana turiyakira ndamubwira ntihangane Claude ntabwo ari umushyitsi uzaba ugeze ku irimbi Claude si imfura mu bo Imana yishubije abantu benshi tuzataha abandi baratashye kandi urupfu Yesu yari uhinduye irembo rutugeze ava mu ijuri wacu nuko ubwo ngo bw'igihe kiragera nyine Claude arataha maze gutaha turiyakira nyuma yo kwiyakira nakundaga umurimo wo gukubura no gukoropa toilette mbipfi wacu rusizi abantu barabinkundiraga bakabinyirukiraho cyane kandi nanjye nkabikora mbikunze kindi nakundaga gukora no gufasha impfubyi n'abapfakazi no gukora abakecuru amavunja no kubuhagira niyo mirimo nakundaga no gukora amasuku ku rusengero nko gutegura ku minsi mikuru ibyo byose rero ngeze mu bihe bikomeye mbyibutsa Imana Imana imbamo noneho aho umubabaro umviriyemo nuzura imbaraga zo kujya gukora isuku ari kuri paruwasi yacu abatsinda yego basanga ababyeyi bakubura kwa gatandatu tukabyuka kare tugakubura tubikunze twarangiza tugasenga Imana tugasengera itorero tugasengera umurimo w'Imana tugasengera n'ibyifuzo byacu muri rusange ndagira ngo wenda tutararengaho ngaho none icyo kintu tugisimbuke ubundi gukoropa toilette ukoza ugakoropa mu rusengero ugakubura hanze ku mbuga z'urusengero ibyo bintu ubundi ni umurimo w'Imana ukomeje no kutubwira ku bintu byacyane no gufasha abakecuru nibyo ibyo bintu ni umurimo w'Imana njya ngongera bidusubiremo bitubwire uburyo ari umurimo w'Imana kugira ngo n'abantu wenda babonaga abantu babikora bamenye ukuntu babifata rwose ni umurimo w'Imana ko ntari umurimo w'Imana pasiteri zigira inshuti yigeze aziwacu azepfo ahantu hitwa muri paruwasi yashagasha nakundaga ibiterane nakundaga gusenga nagiyeyo pasiteri zigira inshuti atwigisha ku mirimo iyi y'Imana igayitse n'ingororano Imana izaduhemba n'ibihembo Imana izaduhemba iratubwira ngo tukiri hano mu isi hari iby'izarema amaso yacu abibone ikigeretse kuri ibyo duhabwa ubugingo buhoraho aratwigisha aratubwira ngo izi ngororano y'imigisha tubona n'ibideshi by'iby'Imana izaduha mu ijuru numva ndabikunze numva ndishimye muri njye atoboka mu isoko yo gukora imirimo nk'iyo ngiyo kandi uko ni ukuri iyo wabikoze neza ubikunze Imana ibana nawe ikagwisinyaho kajya gukoresha iby'ubutwari mu by'ukuri iyi mirimo ni umurimo mwiza w'Imana njya mbabazwa n'abakristo bakunda kuvuga ngo babuze icyo bakora ngo ibiki n'ibiki nta mafaranga yo gutanga icya cumi dufite ngo nta butunzi dufite umve ngo ndetse ubwenge n'umutima ngo bikorere umwami Yesu ufashe umukubuzo wawe ukagenda ugakubura ukavana amazi mu rugo iwawe ukagenda ugakoropa toilette kabone naho wabikora ntagira umuntu ukubona Imana yo mu ijuru ireba iba yakubonye ngira ngo mwabyumvishije ndagira ngo noneho utubwire nyuma yo kwinjira muri uwo murimo n'ubundi wageze hano I Kigali ukomeza wa murimo w'ubudiyakoni cyane ko iyo mirimo akenshi ikunze no gukorwa n'abadiyakoni murakoze cyane nibyo koko barabikunda kubikora ariko burya ubudiyakoni buba mu mutima abeshi mujya mubabona mukabona ari ku cyumweru ariko ntabwo murimo wo gukubura wo gukoropa toilette si uw'abadiyakoni ahubwo ni umuhamagaro w'umuntu ni umuhamagaro ni ukuvuga ngo buri cyumweru uwo murimo urakora buri wa gatandatu mu gitondo cya kare kare ibyo ngibyo nabyo wibutse imana yabikwibutse Imana yarabyibutse imaze kubyibuka yanga ku izina umuhungu rizasibangana muri urugo rwacu ibigenza neza nababwiye ko nyakwigendera yatashye narabonye Jove yatashye rero Jove amaze amezi abiri wari umaze kutubwira ngo Imana yaragushumbushije Claude yapfuye wari umaze kugira gute wari umaze kubona uwitwa Jove ndagira ngo tubwire
ubujove wakomeje kuvuga akomeje kumuvuga cyane abantu ntago basobanukiye Jove ese ni muntu ki Jove wakomeje kuvuga ngo baramukwitira kandi siwe mwana w'imfura ndagira ngo tubwire Jove wariwe Jove no mwana natoraguye yarayavutse Imana ahoraga imbwira ngo impaye umwana w'umuhungu kambwa ngo kandi uwo mwana ni umugisha njyewe narebe ukuntu mbyiri udukobwa nkavangwe semana aho sabana banjye bazatwara ikinyendaro najya gusenga iryo jwi nkari hagarika nk'umuntu nkibwira nk'umuntu ahantu hose ngiye gusenga Imana ikambwira ati mwana wanjye atakira umwana w'umuhungu w'umugisha bijya gushyuha byashyushye ndavangwe semana ko ntakibyara umwana w'umuhungu nzamukora he hari kwa gatandatu mu masaha 10 nkuko nguko hari mugenzi wanjye w'umudiyakoni twabanaga ari yashyingiye twashyushye nyine tumeze neza ababyeyi tugiye kwiziza umubyeyi wacu Imana horaga itubwira ngo iduhaye amakwenda banejeje nuko buri wese n'icyo afite agiye kugishyikiriza mugenzi wanjye nuko ubwo ngubwo mbandagi yabana temate ngwino hano mbandagiye nsanga ka Jove ahano karyamye mu ishyamba intozi zakari amaso ibisimba byakanagoye amaso ndaturika ndarira muri njye ngira urukundo ngira agahinda mana yanjye akana mbandagafashe hirya hari umwana wari uri gutashya agiye gufata ikibuye ngo agahonde mu mutwe ariko Imana iteye ubwoba irakumira yegezaho kwa kuboko kwa wa mwana imaze kukegezayo dufata wa mwana tumaze kumufata nari nturanye n'abagore b'abaganga ndabwanira umume kumata mu mwana barampaye ndagahereje nkakuye umwanda mwanda wari wakumiyeho mu mugongo wose wa mwanda w'uruhinja nawo kujeho intoki nari mfite amavuta y'inka nasigaga Claude ya mavuta nyomoje Jove maze kuyomoza Jove akana mba ndagafashe nkajyanye kwa muganga maze kukajyana kwa muganga baganga barambwira ati mukecuru ntabwo uri butahe nti nta kibazo ndahagumye nahamaze ibyumweru bitatu bavura Jove bapima sida bagirute nari ndi muri maternite nyine nk'umubyeyi wabyaye igihe kigeze ndataha njye nyirawo ndamucyura uwo mwana Jove wamutoraguye hehe ese mwamukiye cyangwa ugumwe muri Kigali ndagira ngo watubwire neza kugira ngo wenda birashoboka cyane ko n'umuntu ashobora kudukurikira ari we wamubyaye ahari wenda ari Imana ishaka murakoze cyane Jove namutoraguye mu ishyamba mu karere ka Rusizi epfo hano twari dutuye yego iryo shamba ryari ri iryo shyamba ni ishyamba rya Gihundwe hepfo ya Marimbi yego hari mu masanga niwe wibuka hari nkisa yego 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 ubwo ni saka 11 zikira mu masaha 12 nibwo aramaze gutora umwana umujyana kwa muganga umana n'ibyumwe bitatu gwaze gusanga afite ibihe bibazo nk'umubyeyi wabyaye abana barenga bane waje gusanga afite ibihe bibazo murakoze cyane Jove mu buhinja bwe yaje kurwara hari indwara abana bajya barwara zira zituma abana batagira ibiro bananuka nuko umubyeyi twasenganaga indwara yitwa uruhima n'uruhima ni indwara umwana avukana bitewe nuko banyina baba bamufashe ibintu nk'ibyo nuko ubwo hari umubyeyi twasenganaga witwaga Rufosina ndamubwira ni mama araheri ngo ishije ishyano ngo inufashe turebe kakana karwaye ko mu mugambi w'Imana umubyeyi yarankundagana no barankunda twagiranye ibihe bidasanzwe byo gukorera Imana no gusenga Imana araza asenga Imana amaze gusenga agahinda karamwica yahise agenda mu gitondo cya kare kare azana umuti ndibuka yahunzaniye igihe cye turi mu modoka uwo muti none ahaye Jove hamwe n'amasengesho mbona avuyeyo umwana abagaruye ubuzima mugera mu murataha ese icyo gihe urebye amafaranga mwakoresheje mu kugira ngo umwana mumvane kwa muganga ibi byose bikemutse na angana gute umve ni menshi amafaranga umutware yakoreraga yajyaga kuri Jove no kuri nyakwigendera nicyo yakoreraga mana yanjye ni menshi subunabona uko nyavuga ni menshi
ni menshi nabuze miliyoni kuko twahoraga tugura pampa tugura mata gutyo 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 umutware wawe we natwe kumwe ntago turi mu muganizo ngo tuzamuganiza ubutaha ndagira ngo tubwire wundi akazi ka buri munsi kababeshagaho icyo gihe nakaye haba wowe haba umutware njyewe namwe ndi umutayeri kasi ariko aho ngiye ngirirwa umugisha kubona ababana urabona sinabifatanya no kurera abana nkaba ndabiparitse uruhare rukaba ruba rw'umutware yego umutware w'akazi yakoraga ni kara ku busekirite bwo kurariro izamunyine icyo gihe akora ku kazi mutoragura Jove yakoreraga amafaranga yakoreraga ngaho uramfasha mirongo itandatu ariko bakabakoraho ira misoro n'ibiki byose agasigara nka 45 yego ayo mafaranga yose akabare mukoresha mu kuvuza Claude ndetse na Jove na Jove ndetse nk'abandi bantu b'abakristo bakatubamo ayitorero rya rewe ukuntu mpara mu rugamba n'imirimo bakaba basenze bakanteranyiriza ibintu nk'ibyo ese ayo mafaranga ko numvisha ari make ya 60 byavuje Claude bivuza n'uwo mwana bigenda neza nta kibazo cyangwa wenda mwaranagujije muranayimuka mufite wenda n'izina ribi icyangu kuko nabyo bijya bibaho barukuru ugasanga bafite icyo kintu ugasanga ashobora kuvuga ibintu byiza gusa ariko haranda navugwa na murakoze cyane kuno Claude yavujwe kwari dufite inzu turayitanga mafaranga baduhaye tuvuza umwana biranga aza no kwitahira ariko akanafasha na Jove mwari mufite inzu mwabagamo muri leta twarayigurishije kugira ngo tureke ubuzima bw'umwana bwagaruka none se iyo nzu mwayigurishije amafaranga baduhaye miliyoni 3 murayitanga hanyuma muvuza umwana umwe aritahira undagira ubuzima yego no kuvuga ngo kurwaza no kubyara ni ibintu bifata amafaranga menshi twageze no nyine umutware hariya muri kesese baturwanaho naho yaka credit idufasha mu rupfu rwanya kwigendera twari tugeze no nta muntu tuzi uri kumva byasabaga izindi imbaraga ubwo rero naryo ari kurwana naryo nyine bari kata ku mushahara kandi ni inzu tubamo turakodesha yo credit mwatse yari amafaranga ya byari 180 okay turakomeza tugende tubisobanukirwa hanyuma umutware wawe akomeza kuba bugufi ibyo ugenda wibagirwa araza kugenda bikwibutsa nta kibazo kandi n'abantu bari kuri kamera mutwihanganire hari igihe umuntu yibagirwa ikintu kuko bibaho cyane hanyuma mama Jove twa tugeza hano nongeye kukubaza ngo umwana amaze gutaha abaganga babonye yuko uzakomeza kumukurikirana uri mu rugo uza none kugiraho utekereza kuba mwita izina niki cyatumye mwita Jove ese rindi izina mwise ni rihe hanyuma kunzi ko abarakore dukunda gusenga uranatubwira impamvu yabyo murakoze cyane twari twarasenze twicara mu byizerwa umwana naravuze nkurikije amagambo Imana yajyaga imbwira yitwa impano y'Imana mugisha Claude nawe amwita Jove Claude arambwira ati mama mwite Jove ati ngo nzamurihira amashuri kubera kongera na Jovine no kuvuga ngo usanzwe ufite umwana w'umukobwa witwa Jovine hanyuma uwundi nawe Claude amwita Jove ya navuze yuko azagira gute azamurira amashuri ndumva bisobanutse hanyuma wamwise ngo impano y'Imana kuko namuhawe n'uwiteka yego Imana ishimwe cyane umaze kumwita Jove umugejeje mu rugo mutangiye kumwitaho imikurire yo yaje kugenda gute kugeza ubu ngubu uraza kutubwira none ubu ngubu imyaka afite n'ikibazo wenda yaba afite cyane murakoze cyane Jove uko yakuraga agejeje mu mezi arindwi nta kibazo wabonaga afite yari umwana utangiye kuvayo utangiye kurya ariko atangiye kugenda aza kugendana ubumuga aza kumugara aza kugira ibibazo byo kubana n'ubumuga yaheta mama guramera gutya yego
amaze guhetama ndagenda ngi Kanombe hari umudogiteri wari inshuti ya Claude ndamumwereka bitumunyuza muri sikaneri babura indwara njya kibagabaga babura indwara njya sehashika aho hose bikangora igihe kiragera ubujova ari kuvurirwa ku nkuru nziza yego nuvuga ngo icyo nicyo kibazo cyo nyine yagize ibindi byose ubona ari umwana muzima ntacyo zafite no mwana muzima no mwana uzubwenge rapfuka amagasenga nuko yahora n'ikibazo akavuga ngo mu izina rya Yesu abazimubashye hanyuma Jove ubu ngubu afite imyaka ingahe Jove afite imyaka 2 n'amezi nk'arindwi uwo Jove ni ushobora kuvuga ngo mu izina rya Yesu abazimubashye bashye rwose ubona iyo sente ubona ari umwana uzagira umumaro mu itoroka umukozi w'Imana se rwose n'akana kanejeje abari kuririmba ngo nise guye amaboko yawe Yeshu shingitinya nishunje umukije ukomeye nanjye bikanezeza ngaha Imana icyubahiro hanyuma amakuru aturuka ku Mana avuga ko Jove azavamo umuntu meza afite Jove azavamo umuntu ukomeye cyane cyane ariko okay turaza wenda kumwakira ze kuturirimbira nkuko akomeje kubitubwira ze no kudusengera ariko ubona ubumuga afite buzakira ukurishije ikintu bagenda bamwita buzakira cyane icyana azaba muzima hamwe n'amasengesho Imana ishimwe cyane reka tuve kuri Jove twari dufite umwana wahoze uri kumwe nawe arimo ararira cyane watubwiye yuko ari umwe mu bana babiri Imana yaguhaye umaze kutubwira Jove hanyuma ugiye kutubwira noneho nuriya mwana mutoya wahoze arira cyane ngira ngo papa we yamusohoye hanze hanyuma noneho utubwire ibye uriya mwana bamutaye mu kagari ka Kagugu mudugudu wa Kabuhundi umubyeyi umufashe amubonye agira ngo ni umwana udafite ikibazo amugejeje mu rugo amwambaye kumwe umubyeyi nyine yambura umwana asanga afite ikibazo cyo kwitumira mu rubavu abaramwanze amuhaye undi nabona n'icyo kibazo kubera kiriya kibazo buri ararira ararira kirirwa arira nubwo buzima bayeho undi naba aramwanze amuhundi undi naba aramwanze amuhumujyanama w'ubuzima mujyanama w'ubuzima nawe aramunanirwa niwe umurenge wa mwatura munyihera mwana mba ndamufashe buryo ibanga ry'Imana rimenywa n'abasenga nza kwibuka amagambo Imana yari yambwiye ati ngo hayo undi mwana ndavuga ngo Mana uratangaje ndamwakira hamwe no kuza ku by'Imana yambwiye mutima wanjye urabikunda bitanega moto ndaza ndabwa nti bana banjye mbonye undi mwana abana baraseka n'umugabo araseka turicara turaganira ndabwa numve ro bana banjye mfite buri abakobwa bakuru n'abana bato nyine bose bagiye bacanze uyu mwana nubwo muzanye afite ikibazo cy'ubumuga ntafite imyanya yose y'umubiri ndambora ndamubereka ndabwana umwana uhunda azankundira umwana uhunda azafurira uyu mwana mu mwiteho ni musaza wanyu igihe kizagera Imana izamukiza abe muzima Imana iranyumvira abana babaramukunze twese mu rugo turamukunze nuko numva nishimwe ndavuga ngo Mana ngo haye icyubahiro ubwo ibyo kujya mu mujyaho nakoreraga inyarugenge birahagase mbafatanye n'urugamba rwo kuvusa no kujya gukubura biba birahagase ku rusengero mbwira abagenzi banjye nimwihangane ndi gukora umurimo wa data genzi banjye bakansura mbonye wese kwikanga akabona n'ibintu bidasanzwe ati ngewe ibi sinabishobora ariko ngashema Kristo wanyambitse imbaraga iby'abandi batashobora njyewe nkabishobora nuko mfatana n'urugendo rwo kuvuza umwana njya hari hazakagugu
titirera mubonye agahinda karamwica ambampaye transfer yo kujya kibagabaga ngeze kibagabaga baganga ba Imana izabamera umugisha mbambagireho umugisha udasanzwe baramfasha mwana aravurwa bamutera inshinge basanga afite amafegisiyo mu mara no mu maraso no mu bihaha baramuvura namazeyo ibyumweru bibiri mbanda taha bama transfer yo kujya CHK mbangiye CHK CHK bakamparandevu byafashe nk'amezi nk'atatu kuko hari bizame bandikaga hari icyo nagiye gutangira wa Faisal banci 40 hari icyo natangiye CHK bibiri byose bya bizame umubumbe ndabijyana basanga umwana akwiye kuzabagwa akabuno buriya nta kabuno yagiraga kari gafunze hari umwanda usokera hari hafunze nuko akabuno bakabaze ku 15 zo kwa kane ndagenda mba mu bitaro muri corona nyine buriya corona ngiye abaye mba mu bitaro namaze ibyumweru bitatu ndataha nza mu rugo kuva umwana nava mu bitaro ararira kirirwa rira nuko ndagira ngo nzu tubwire ndi niki cyatumaga Imana ikubwira ngo nguhaye umwana ubyuka tuvuga ngo se uyu uko ntazabyara niki cyatumaga bivuga ntabwo nkibyara kubera kubyara mbazwe nabazwe neza kane mbyara neza kane bararifunze kugeza ubu ngufite imyaka ingahe nge mfite imyaka 45 kubana bagera muri 5 yego umukuru Claude yakagombye kuba afite imyaka ingahe Claude akagombye kuba afite imyaka 24 hanyuma bucura wabyaye afite imyaka ingahe bucura yiga mu wa gatanu buri afite imyaka 12 gutyo birumvikanye icyatuma kuvuga ngo uyu mwana azava he ukagira n'ubwo kuko hari umwana uzakuzanira ikinyendaro Imana ishimwe yuko yabaguhaye mu buryo bwiza kandi bw'umugisha ubu ngubu uri umunyamugisha ndagira ngo noneho utubwire umwana ukurikiranye ukuntu bagiye bamuhererekanya uwa mbere mufasha ruruhinja rukivuka cyangwa baramumara iminsi no kuvuga ngo ba nyina yamuteranye afite amezi 6 abo babyeyi rero nta mumaranye cyumweru wamuranaga umunsi umwe undi nange nahise mufata mu icyo cyumweru cyabo nicyo kintu cyatumye ari wowe murenyo uhitamo kugira ngo baguhereze umwana no kuvuga ngo imirimo yabere izibukwa n'ubundi bari bazi ko mvingira Jove ngira Jove kandi abana n'ubumuga bari banzi cyane abantu benshi baranzi no kuvuga ngo ku murenge bakumenye gute kuko n'abayobozi ku murenge ukuntu bamenye ngira ibintu by'amatsinda nagiraga ibintu by'amatsinda muri WSID hari umushinga nyine ugenda udufashiriza abana ukabankuduka nyine baba baturobanuyemo nk'ababyeyi bafite ubushobozi buke noneho rero bariya tugakorana n'amahugurwa baduha seretifika rero bari bahari banzi rimwe na rimwe najyaga njya no kuba kudufashanya tw'umwana hanyuma babaza kuba kumenya gutyo rero bamenya gutyo hari babuze n'undi umufata ariko sibanga bari banze kumufata Yes, ndumva byumvikanye noneho. Hanyuma baraguhamagara bati tubonye umwana, babikubwiye mu buhe buryo, wabyakeneye mu buhe buryo. Barambwiye ati kandama dufashe n'ubundi usanzwe udufasha, udufasha uriya mwana. Nuko nakwibuka ukuntu ndi umubyeyi, ikindi ndi umukristo, ndi umwadeperi, niba hari iby'abantu bananiwe kubera uko bari n'uko bameze, nkavuga ngo nibintsindwa. Gukiranuka kwanjye kuraba kushingiye kuki nicyo cyatumye mbikora hanyuma umwana amwitegereza ubona afite ikibazo gikomeye cyatumye n'abandi benda batabasha kumufata ese wowe nure rugamba warwanye maze kubona ukuntu umwana ameze murakoze cyane nge mufata sinigeze mwambura narakarebye mbona nakana gasuka ariko kabyimbye udutama kari gafite bwake ngeze hano mba ndakambuye nkarebye mbwira Imana ngo mana ni wowe ushoboza umuntu gukiranuka nangira urugamba uzanshoboze ndukiranukemo kandi ndwitwaremo neza Imana yaranyumvishe inyambika imbaraga cyane ndetse nkora ikintu kidasanzwe mbwira Imana ngo mana dore ikimenyetso nkoze uyu mwana naragateruye
mera nkugasomye gutya mbira Imana ngo ngurwe urukundo mpaye umwana. Hanyuma umwana ujya kumufata ku murenge wari wabanje kubigana no mutware wawe cyangwa wagiye yatabize yari atarava mu kazi yari atarava mu kazi ariko kubera ubutwara nziho ntabwo yagize ikibazo uramuzanye umugeje mu rugo mutware aratashye asanga umwana afite n'ikibazo ese byabyitwayemo gute ndagira ngo uze kugerageza ukore no kuri kote negative wenda intege nke mwamwana agize mu mukuru ya mwana niba zihari ariko Murakoze cyane nkigera hanga umutware aramurebye buri yagira impuhwe ariko ikintu rata cyatwigishije kugira impuhwe n'urupfu rwa Claude Claude ari umusore w'ikigingi mwiza umeze neza ariko aza gutaha yarashise umubiri waramushizeho icyo kintu rero cyatwigishije ibintu nk'ibyo byo kubona ukuntu umubiri ari ubusa noneho umutware nyimugeza aha amurebye araturika ararira harasenga aravanga mana nzi kushoboye byose wamba bari uyu mwana akazakira akaba umuntu muzima ni ryo sengesha yasenze abaramwakiriye ntacyoza yaramwakiriye buri aramukunda we nakaragahungu nyine arabakunda yabonye urufaranga bagura utwo tunyomoro ibintu nk'ibyo nanjye mbishimye kumvurishimye Imana ishimwe cyane hanyuma uriye mwana harya yitwa nde yitwa mugisha gabi yego je vetwe impano y'Imana mugisha jove ndaje ngo none utubwire umwana mu mwakira guhera icyo giye kugeza ubu ngo atubwire uko umwana ararira ese mu byitwaramo gutewe n'umutware wawe murakoze cyane mugisha nagize njya mbishimira Imana muzehe yirarira ku kazi nange nkararana n'abana banje kana kamwe karara hirya kandi kakarara imbere nange nk'umubyeyi nkabararamo hagati mbasigasira ndarande umutekano wabo iyi mbogamizi ngira rero nabaturanye muturanye umwe hahirya umwana ararize nyina hari giharira n'injora karira ari kurebwa buri amarana n'uburwayi bubi nuko muturanye umwe arambaza ati se mukecuru uko umwana ararira ibiki n'ibiki nza kumwereka amafoto rero ariyo mwabonye ndamwereka nti dore igituma umwana arira mwereka ukuntu umwana arwaye agahinda karamwica agahinda kamaze kumwica arambwira ati mukecu n'uru rugambo bana narwo uri kumva hisa tuza nyine yego hanyuma se mama Jovin abo bana babiri watubwiye ni aba ngaba n'ubundi Imana yaguhaye utabyaye wemera kurarana yego cyane kuki se utararana n'abakuru wanibyariye ugahitamo bari aba ngaba se ko ari nge nyina mba ngomba kubamenya umwana mukuru wa murarana umuto yahari ubu yamuryamira akaba yamutoneka ariko nge nyira wo yo kwitumye ndabyuka nkagakura umwanda nkareba gakotoro nkagasiga nkongera nkakambika nkakagaburira nkagahagakoma cyangwa gacyayi kakaryama hanyuma mama Jovin ndagira ngo tubwire umwana uyu mwana Jovin mu byukuri buri aburwayi afite buba bumeze gute najya ngo busobanure neza kugira ngo abantu dukurikire basha kusobanukirwa Jove cyangwa Gabi hari umu Gabi okay uyu mwana Gabi ikibazo yagize niko nibwiye yavutse nta kabuno ko kwitumira amafiti noneho buranye namaze kumubwira niko nibwiye yagiye kwa muganga bamukora akarakano ko kwitumiramo yego noneho kubera hari uburangazi bwa nyina yagize ntiyakurikirana umwana ubu ngubu aba yarakize ameze neza ariko ni indwara ivurwa igakira hanyuma mu buriya buryo bwo gusohora imyanda umwana hari igihe kigira agasohora umwanda cyangwa bimeze gute arawusohora ubu ngubu n'ubu byaje ntibigira rutangira birizana nicara mfura buri kanya nuvuga ngo ni ibintu bishobora kuza igihe icyo ari cyo cyose cyane uko tuvuze byaje nicara mukorera isuku niyo mpamvu naretse indi mirimo naravuze ngo ubu ngiye mu mirimo nkishinga amafaranga umurimo data yampaye wabupfuye nta mwana umenye undi mwana amenywa n'umubyeyi ubwo ndimo ndabitekereza nkabikurura mu cyumba nkabikurura hanze
ni umurimo ukomeye Imana yaguhaye kandi izagushoboza kuwukora neza kandi izaguha umugisha. Wakomeje ku kintu kivuga ngo amahirwe nagize ni uko umutware wanjye atarara mu rugo, ndarana n'abana banjye babiri nkabitaho buri umwe. Umutware ubusanzwe ubu ngubu akora iki? Watubwiye ko mbere yahoze ari umuzamu umutiri cyangwa ubu ngubu akora iki? N'ubundi ni ko akora. Impamvu navuze ngo nagize umugisha, urabona tuba mu kazu gato. Tuba mu kazu gato, mutware ntiyageza ngo aryama n'abana banjye. Ubwo rero biramfasha. Biramfasha kuba akora ijoro. Niba atari ibanga ahembwa amafaranga angahe? Ahembwa amafaranga 45,000. Kuko Leta ikuraho byose bakabaha ayo ngayo. Ubu ngubu nibwo akorera make ugereranyije n'aho yakoraga icyangwa? Ino nzu mutuyemo njye nayibonye, ariko ngira ngo usobanurire abantu dukurikije, ni inzu y'ibyumba bingahe? Ni 2 na saro. Yego, birumvikana cyane, ariko Imana yacu Imana igira neza. Ariko nagize ikibazo mu bana bagera muri 7 ubu ngubu ufite, sibyo? Namwe 2 umutware ndetse nawe, ukurikije ibintu byakenye n'amasuku ukorera uyu mwana, ubona ubushobozi bwo kuba wamushakira ibyangombwa byo kujya mukorera isuku? Ese ubushobozi mu gukura yuko numva ubwo ayo mafaranga umutware ahembwa ari make cyane ugereranyije n'ubuzima wawe? Gusa ikintu Imana nkorera, hari igihe mpora n'umugira neza ukabona ampaye 5,000, hari igihe mpora n'undi akambwira ati mukecuru ngo ushyireho 2 kuri telefone, bikanyunganira urabona ko nta kazi ngira, ibintu nk'ibyo. Nuko Imana igenda ifasha. Ikindi njyewe ncungana no gufura amaranje. Se niba atari banga ufite nk'amaranje angahe? Amaranje tubindo nyine umuntu akoresha. Ni imzirambindo z'ababyeyi, kuri ufata agatenge kashasha ukakatagura ugakakuramo utubindo tw'abantu. Ndumva bitoroshye, ntabwo byoroshye, ariko Imana igiba mu ruhande rwawe. Hari ikindi kibazo nakomeje kwibaza. Ababyeyi mukuze mukunda no gukenera igihe cyo kuruhuka bihagije, nubwo mwakuze cyane, ese ubona amasaha yo kuryama ngo uruhuke urebye ikibazo umwana bafite? Cyane ndaruhuka kubera ko mfite abana bajya bamfasha. Nk'ubu nta mazi dufite, bagiye kuvoma hano mu rupangu, nta mazi tugira, baba bagiye kuvoma epfiriya. Ndabibona kuko abana baramfasha, buriya bwana bw'ubukobwa buca bugufi bukamfasha, bukambwira ngo mama turafura, bukajya ku myenda umwana bugafura. Ubwo nanjye nkaba nakuhagiye, twana twaryamye, akandi karyamye, nuko nyine kugira ngo ubwonko bubashe gukura, nanjye nkabaryamamo bagasinzira. Hanyuma ku umunsi wafataga icyemezo cyo kumujyana kwa muganga, umwana bakamubaga, bakamushakira uburyo bwo yazajya yituma, byatwaye amafaranga angahe? Ese batanze iherezo rita cyangwa se bavuze ko uburwayi bw'umwana buzagenda gute, ari uwe buryo ukwiriye gukomeza kumukurikirana? Baduciye 200,000, bamubaga baduciye 200,000, niyo tuzatanga, ntayo natanze. Nanditse igihe nzatangira. Nibwo mwasabye ko baguriza? Narababwiye nti nta mafaranga afite, nandika igihe nzatangira. Umwana baramubaga, hanyuma baje kubabwira uko mukwiriye kumukurikirana mu buryo kugira ngo akire neza. Kugira ngo avurwe neza rero ni ukujya rwa Faisal. Ni ukujya rwa Faisal kuko nanjye ntabwo mba natuje, ahantu hose ngenda nijugunye, ndasenga nkabwira Imana ngo njye imbere. Nuko ubwo rero batubwiye ko agomba kuzavurirwa rwa Faisal, ariko nta bushobozi bwo kujyayo. Ni iki kintu bamukoreye ubundi tubwira ko batubwiye ko bamubaze? Ni iki kintu bamukoreye? Ese kujya kuri Faisal, muri Faisal ni iki kintu bazamukorera? Rwa Faisal ikintu bazamukorera, hano mu izi mpapuro hari urupapuro rwa rwa Faisal bamufasheho ibizami. Basanze umwana afite umura mutoya. Impamvu atavurirwa hari asehashika, urwo rurabagomba kuzarukurura. Uko biri kose rwa Faisal ifite ibyuma birenze sehashika. Iki ni igipapuro cy'ibizami bya rwa Faisal, urakibona. Basanze urwo ari ruto, birasaba rero ko bazarukurura kugira ngo rugende rugere muri ka kabuno k'umwanda.
Hanyuma bababwiye yuko bizatwara amafaranga ngayo. Umudogiteri arambwiye ngo amafaranga make bazatanga ni miliyoni eshatu. Ndamubwira nti ntacyo mu ijuru hari Imana ifite amafaranga. Niko namubwiye kuko nkurikije ibintu Imana igenda ikora. Nanjye ndayemera nkanayemeza abandi nkanayemeza abayumva. Amafaranga miliyoni eshatu uravuga uti Imana izabikora. Baba Highlandevu cyangwa arababwiye ngo umunsi uzabona ubushobozi uzaza. Abonera ari nanone nyabonye nagenda bamuvura. Rwose. Niyantindije nyabonye none nyabonye ejo nge nagenda ninjira rwa Faisal bamuvura. Mwijuru dufite Imana kuko nanjye ndumva mfite ibyiringiro. Tutaragera wenda mu ruhande rwo gusenga usenga umunsi ku munsi uburyo Imana igende ibikuganirizaho. Ubundi uriya mwana ufite kiriya kibazo Gabi umukorera Yesu ku cyangwa se ubona nta bibazo bya infection bishobora kuzamo kuri uriya ruhande hari ahantu umwanda usohokera. Murakoze cyane. Ikintu cya mbere nitaho ni ukuvuga ngo uyu umwanda usohotse mita nkora isuku ako kanya nkawukuraho nkareba akantu kabugene nkanagura nkafata utuvuta ngasigaho kugira ngo adakagasha hakarushaho gucikagurika cyangwa akishimagura. Na niyo mpamvu ituma njye ntamubakure iminsi myinshi mba ndi hano ndi kwita ku mwana nkamuha keya. Narababwiye nti bana banjye nzabaha keya banyoko batabahaye. Yego. Hanyuma mama Jovin ndagira ngo tubwire ubundi mu busanzwe abarokore turasenga nta munsi umwe tudasenga kandi tubwiye ko ujya gusenga iyo byagucanze. Ubundi Imana ni ikikubwira kuri uriya mwana Gabi? Murakoze cyane. Gaba azabaho, Gaba azabaho, azaba umuntu ukomeye. Bariya ni umugambi w'Imana, uriya ni umushinga w'Imana ukomeye cyane. Bariya bazaba abakozi b'Imana rwose. Gaba Imana arambwiye ngo nta rupfu rumuriho, uriya mwana azabaho rwose. Kandi uko niko kuri, urupfu yaruvuyemo sho bundi bamubagara zashika. Nabwiye Imana numve tubigendanemo neza, wagombaga kumwica ari mu biganza bya nyina, none ageze mu biganza byanjye kugira ngo nzavuge imbaraga zawe nawe azabashe kugukorera. Imana irarucyamisha ndayibona. Imana ishimwe cyane. Imana ikubwira ko izamukiza akavamo umukozi w'Imana rwose cyane azabahuriye. Imana ishimwe cyane. Kandi igiye kubikora nanjye ndayizeye cyane. Mama Jovin ndagira ngo utubwire ubuzima wabayemo kugira ngo tubanze twumve niba hari ahantu buhurira n'uburyo wita ku bana cyangwa se n'uburyo ugira umutwaro wo gufata abana neza cyane cyane n'abana batari abawe. Murakoze cyane. Ubuzima nabayemo mama atubwiye turi abana 11, amaze kutubyara bose barapfa dusigara turi abana babiri b'abakobwa. Tumaze gusigara turi abana babiri b'abakobwa, njyewe ndi umuhererezi. Ariko nkakura mbona bitandukanye n'abandi. Nakundaga kuvomera abakecuru, nkunda guheka abana bo muri karitsiye, ibintu nk'ibyo nkunda kubikora. Noneho ubuzima bwaje kungora. Icyenda hari akana nahishe k'imyaka itatu nigaga muri Salemu wa kabiri. Akana kabaho ndagashyingira, nanjye narabaye umudamu, ubu ni umugore ubyaye gatanu. Urukundo muri njye rugenda ruzamuka, nabona abakecuru, nakundaga gufasha utwana, ufata utwana tukikora hamwe turi nk'itsinda rya batatu bane, tukajya gutahiriza ba bakecuru bashaje cyane, abandi bakabavomera nkakora iyo mirimo. Nuko urukundo ruza kunzamukamo runzamukamo. Epfo twabaga hari umukecuru najyaga nkura amavunja, yajyaga arwara amavunja ku mabere akarwara umubiri wose, ariko Imana ikankoresha iby'ubutwari nkayamukura. Kecuru mukura amavunja, kecuru nkamwagira, mukecuru nkamusiga, mbwiriza ubutumwa bwiza bw'amahoro. Nuko ibyo bintu rero bikanzamukamo, sinzi numva impano mfite itandukanye n'iy'abandi bantu, wenda hari n'abandi babifite ariko yanjye njya numva umugabo atayinkuramo, njya numva abana nabyaye ibi bintu batabinkuramo. Hanyuma mu buzima bwawe wabayemo muri famiye yawe, ntabwo wigeze ugira
guhemukirwa n'ababyeyi ngo bagufate nabi ku buryo wavuze uti ningira umugisha nkabona abana sinzigera mbafata oya mama aradukundaga ibyago nagize no kwapfa yakenyutse yaradukundaga cyane okay hanyuma reka dusoreze hano ariko ndagira ngo mbere yo gusoza ubanze ugire ikintu ubwira ababyeyi badukurikiye uwaba adukurikiye uwari wese aziko yataye umwana ubwo bakaba batari kumwe murakoze cyane ubutumwa naho ababyeyi bari abatererana abana bataye abana kugeza ubwo umwana baho nabi akagubwa nabi iriya ni imivumo baba ari kwishyiraho iriya ni imivumo rwose nta mubyeyi wabyayo nanirwa kurera dore ko mu kinyarwanda bacu umugani ngo aho umubyeyi yaguye bahasanga inkosha ariyo ngo byiye umwana mu by'ukuri ntabwo wabyara umwana ngo kumurera bikonanire amezi cyenda utwise umwana imana ikagufasha ukaruhuka ikagutandukanya na amahoro kurera umwana ngo abeho nibyo byakonanira ubutumwa nabaha rero nibagarukiraho basanga umwami Yesu abaruhure iyo mibabaro ako gahinda ayo maganya Yesu arakise Yesu arakise hanyuma gira ubutumwa uhereza abantu babumva badashobora kurera abana batibyariye cyangwa se naba bafite ukaba bafatana murakoze cyane ubutumwa nabaha ikintu cy'ambere no gusenga Imana ikabashoboza kubaha impano y'urukundo burya ikintu gituma udakunda uwo wabyaye nta rukundo uba ufite muri wowe kandi udafite urukundo ntushobora no gukiranuka ariko ufite urukundo nirwo rugushoboza gukiranukira Imana uvanga udafite urukundo rw'Imana ntabwo wabishobora ntabwo wabishobora rwose yego hanyuma ndagira ngo ugire ikintu ubwira abantu badukurikiye bafite ubushobozi hariho abantu bafite akazi keza karuta k'umugabo bafite hari abantu bafite akazi kari munsi y'ak'umugabo bafite ariko bagize umutima wo kuba bagufasha kugira ngo uriya mwana azavurwe kubw'icyubahiro cy'Imana ndagira ngo ugire ikintu babwira abantu bumvishe bagize umutwaro wo kugushyigikira no kugufasha muri uru rugendo rwo kugira ngo Gabi azavurwe akire azavamo umukozi w'Imana murakoze cyane bene data mwanyumvishe twatangiranye kugeza n'aya masaha mu by'ukuri kubw'umutima w'urukundo kubw'imbabazi z'Imana kandi ikindi mirimo yabera izibukwa mbagireho umugisha mwashyigikira tukavuza uriya mwana akazakira akazaba muzima namwe Imana ikazabitura ibyiza mukoze turasoje ariko mbere ko gusoza ndagira ngo tubanze duhamagare ba bana babiri hanyuma duhamagare Jovin hanyuma aturirimbire hanyuma noneho bazane na wa mwana abakunzi bazabunica bari barimo badukurikiye bo bamusezere bamurebeho hanyuma noneho tuzagaruka turimo dushima Imana yuko umwana yavuye akize hari izina abantu bajya bakunda kunyita barambona bamwe bakambona ukundi bakabona ko ndi umubyeyi utagira ubwenge ariko ibanga ry'Imana rimenywa n'abasenga abandi baza bakarunguruka ngo komeze ibirori byawe abandi ngo ndi nyina w'ibibi harabona bwe ntihumura igihe kizagera mbe nyina w'ibyiza yego usoro w'icyo kintu yego ababyeyi benshi iyo bambonye babona ko nta bwenge bakabona nyine mfite ikibazo kuba mu mujyi wa Kigali ndi mu nzu nkodesha nkunza abana umwe aranyibwire ngo yewe ko mama Claude ni nyina w'ibibi nta gisante turakoze rwose ntigiye kizagera mbe nyina w'ibyiza ubwo kwita nyina bikora ko uhorana ibibazo yego mporana ibibazo ninde wapfushije ninde ufite abana banera mu rubavu ibintu nk'ibyo ariko nge ntabwo byakoraho umugambi w'Imana uravuze uti unyita nyina bibi igihe kimwe azanyita nyina bibi rwose kandi uko niko kuri kubera Imana rwose hanyuma uwo muntu yabivuze muri kumwe uramwumva ngo cyangwa abantu barabikubwiye ngo yabi barabimbwira cyane umbonye ngo yo ngo avuye kwa muganga ngo yewe ngo ngaho komeza ibirori byawe nturakoze cyane Imana iguhe umugisha niko njya mbabwira nkigendera Imana izakunezeza reka duhamagare babana hanyuma tuze gusezera abakunzi bazabona icya no gusengera abantu badukurikiye ndetse bagiye no kugufasha muri uru rugendo kugira ngo tuzashimire Imana hamwe asante gende batuza ego nise guye
amaboko yawe Yesu singitinya nisunze umukiza ukomeye. Aha, yes, hanyuma rero turimo tugana ku musozo, reka twemerere Mama Jovin abanze aduhe contact ze cyangwa se nimero z'ukuntu twabasha kumubona, hanyuma tuze gusoza dusenga dushimira Imana ndetse dushimira n'abantu bagiye kudushyikira muri uyu murimo kuvuza umwana. Murakoze cyane. Nimero zanjye ni 07/82/43/31/45. Ndasubiramo 07/82/43/31/45. Yego, izo nimero ziba kuri no kuri WhatsApp? Ziba kuri Mobile Money, ziba no kuri WhatsApp. Ngira ngo mwabyumvishe yuko muzamwifuza kumuvugisha kuri WhatsApp, kumuhamagara biroroshye cyane, muzatamo mugeraho. Hanyuma kukubona biroroshye kuri WhatsApp cyane. Biroroshye cyane. Reka ugire amagambo waturira abantu bagiye kugushyikira, bagiye kugira icyo bakora kugira ngo uyu mwana azavurwe ndetse abashe gukira. Murakoze cyane. Reka mbanze mbasengera Imana. Murimo wanjye ni ugusenga. Uri Imana ishoboye ibintu byose. Uri Imana y'inyembaraga. Ugirinde ubwere bw'ijambo ryawe, ukarisohoresha gukiranuka. Ibi byose ni umugambi wawe. Mana isenge irivuga butumwa nurishyigikire ryamamare. Irivuga butumwa nuryagure. Kandi abakozi baryo ujye ubaha umugisha. Uko bwije n'uko bukeye. Reba bene data bitanze cyane. Bamanutse imisozi, batambuka iyindi, baza hano muri urugo rugahitse gutya. Barwinjiramo, biganza bigaba amahoro, nanjye mbatuyeho imigisha. Iy'iburyo, iy'ibumoso, iy'imbere, iy'inyuma. Kandi bahagurutse, bajya gutabara bagenzi banjye, ujye ubajya imbere n'inyuma, ubarinde impanuka, utazanura inzira banyuramo. Ni mubwo buryo rero senge bene data baduteze amatwi. Hari abagabo, hari ababyeyi, hari abasore, hari abakobwa, abo bose buri wese ugambiriye kugira icyo akora k'uyu mwana. Nuca inzira aho zidacirwa, ufite ibibazo bikemure, udafite icyo ukora numucira inzira abone icyo gukora mu izina rya Yesu. Kandi abafite imirimo nubambika igikundiro imbere y'abashebuja, ukureho inzitizi umugambi mibi w'umugome, ukurisha wo gukiranuka kwawe. Urakoze kuri Imana yumva mu izina rya Yesu. Amen. Shuka.